Radio umwe uyu munsi turi kuwa mbere itariki 18 z'ukwezi kwa karindwi mwaka ni 2022. Tukaba twinjiye muri studio za Radio umwe turi kumwe na Christine Coremane. Madamu Revira Pasteur Christine Coremane, mwaba mukumva muri studio ngo musuhuze abakunzi ba Radio umwe, musuhuze abanyarwanda bose n'aba bose bumvira muri rw'ikinyarwanda mu karere. Yego, yego turabasuhuje kandi turabashimiye kuba mwitabiriye iki kiganiro. Ndizera ko mumeze neza. Ndagira ngo rwose mutumire bagenzi banyu uyu munsi ikiganiro kiraba kiryoshye. Urabizi ko ibiganiro byo kumwe ni ibiganiro bikomeye, abantu benshi bajya banyandikira bambwira bati ibiganiro byo kumwe turabikunda. Uyu munsi rero ni umunsi uri special, ndabasuhuje. Ndabizi ko Imana iri kumwe natwe kandi ndabizi ko gahunda zirabanezeza. Ubwo rero muhawe ikaze muri studio yacu. Murakoze Madame Revira Pasteur Christine Coremane. Nkuko bisanzwe rero muri studio za Radio umwe muri kumwe nanjye François Mutuye Mungu, aho mba mfatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma. Nkaba nongeye gushimira Revira Pasteur Christine Coremane. Ubu yaje rwose kwifatanya natwe muri ikiganiro cy'uno munsi, aho turibuze kuba tuganira ku ngingo zigera kuri enye. Turibuze gutangira ku kibazo cya Paul Rusesabagina, aho twabonye ko abadepe mu nteko nshingamategeko bongeye gutora umushinga w'itegeko risaba ko Paul Rusesabagina yarekurwa vuba kandi byihuse. Turibuze kugaruka ku kibazo cya kabiri twibaza tuti umuco nyarwanda urimo urerekiza hehe, ko turimo kubona mu gihugu cyacu hariho abantu bashyigikiwe na leta birirwa bandagaza ababyeyi ku mbuga nkoranyambaga, kugeza nubwo tubona babahaye platform kugera kuri radio y'igihugu Radio Rwanda. Akaba ari ikintu ababyeyi benshi bakomeje kwibaza bati ese leta y'u Rwanda cyangwa RIB cyangwa polisi yabikora iki, kugeza ubwo hari umuntu usanga rwose yarafashe umurongo wo ku tuka cyangwa kwandagaza ababyeyi ku mbuga nkoranyambaga, kandi ukabona ko leta rwose ibimushyigikiyemo. Akaba ari ikintu ababyeyi bakomeje kugenda bibaza, aho kwaho tuze gukomoza ku kiganiro twabonye, aho uwitwa Kasuku ushyigikiwe na buriya butegetsi bwa Kigali ngo tubyita, kubera yuko nta kintu bimukoraho, yari yifatiye ku gahanga agatuka umunyepolitike witwa Mwizerwa, aho yamutugaga kuri nyina akandagaza ababyeyi ku buryo bugaragara. Tukibaza aho icyo polisi ibikora, cyane cyane ko tubizi ko atari umuco nyarwanda, aho bazana ababyeyi ku karubanda bakabandagaza bigeze hariya. Ingingo ya gatatu turuze kureba ku kijyanye n'umwenda u Rwanda rufitiye amahanga, aho umwenda umaze kuzamuka ukaruta ingengo y'imari y'igihugu. Nkuko dusanzwe tubizi, buri mwaka igihugu cy'u Rwanda gikoresha ingengo y'imari igeze kuri biliyoni 2,400,000,000, ariko tukaba twaraje kubona raporo ya Banki Mondiale aho ivuga ko u Rwanda rurimo umwenda wa biliyoni 5,500,000,000 y'amanyarwanda, bivuga ko umwenda uruta ingengo y'imari y'u Rwanda aho biliyoni 1,000,000,000. Bigaragara ko ari ikibazo gikomeye ku Banyarwanda, uburyo iyo myenda yishyurwamo, ayo hava bya ibibazo byo kwishyuzwa imisoro y'umurengera cyangwa amande ya hato na hato, kubera yuko bigaragara yuko igihugu cyafashe amadeni akirusha ubushobozi ku buryo kwishyura, ubona ko ari ikibazo gikomeye, cyane cyane ko tuba tunabona ko tutazi naho izo nguzanyo ziba zaragiye, kuko buriya ari amafaranga yaje kugira icyakora muri rubanda. Abanyarwanda bayishyura nta kibazo nta ngingimira, ariko akenshi na kenshi nayo madeni ntabwo tuba tuzi icyo yakoze. Dutanze nk'urugero, mu gihe cya COVID igihugu cy'u Rwanda cyafashe umwenda wa biliyoni 1,000,000,000, arizo kuvuga miliyoni 1,000,000,000 z'amadolari, ariko tuzi neza ko ayo mafaranga nta mumenya irengero, cyane cyane ko yagomba kuza gufasha
abantu bikorera ibigo byikorera kugira ngo bidahungabanywa n'ikibazo cya COVID ariko amafaranga bagiye ahabwa abantu bo mu gatsiko gusa cyangwa amasosiyete yabo mu gatsiko gusa tukaza kureba n'ikibazo cy'umutekano mu karere uko bihagaze hari intambara muri Congo akaba n'ikibazo cy'abaturanyi haba Burundi haba muri Uganda ese u Rwanda rubanye rute n'ibyo bihugu kubera ko tugomba kujya tubigarukaho buri munsi kuko ari ikibazo kibangamiye abanyarwanda kuba badashobora gutembera cyangwa ngo bajye guhahira iyo bashaka none madame Christine Coleman nagira ngo waze ku kibazo aho ngaho muri Amerika twongiye kubona ko ni ku nshuro ya kabiri abadepite mu nteko ishinga amategeko bongiye gusaba batuye umushinga w'itegeko usaba ko police sabagina ya fungurwa mu buryo humanitaire ubu bwa kabiri bongiye kubisaba ariko twatubona ko bashyizemo ingufu kubera ko umushinga watowe n'abadepite bose uvanyemo abagera kuri 70 gusa bikwereka ko ari ikibazo Congress ya Amerika ikomeje kuzirikana kandi gushyira imbere ni iki mwakibwira abanyarwanda kuri iki kibazo cya police sabagina igihugu cya Amerika gikomeje gusaba ngo arekurwe cyane cyane ko tunabizi ko nubundi icyo afungiwe azirusa tubizi ko ari impamvu za politike cyakagombye gukemurwa mu buryo bwa politike ariko ubona ko Kigali bo ntacyo basa nkaho bibabwiye ariko tuba tuyibona ko ibyo byose hari ingaruka cyane cyane ko abanyamerika cyane cyane State Department yabwiye Kagame ati mwaduha umuntu wacu cyangwa mukaziringira ingaruka zishobora kuvuka kubera ikibazo cya police sabagina none uyu mushinga w'itegeko aho abadepite bose batuye uwo mushinga bavuga ko bagomba kurekurwa kurekuzwa nta yandi maneza kandi ku buryo bwihuta bwihuse mwabitubwiraho iki Revira Pasteur Christine Coleman ye murakoze hano muri Amerika birashyushye cyane kandi Amerika igeze ikirenge aho bari abadepite nabo biburayi nabo batoye ubwo nubwa kabiri abanyamerika batora bose hamwe hamwe nka ekipe bose bavuga bati hafi ku ijana ku ijana bavuga bati uyu muntu wacu Paul Rusesabagina turabizi ko arengana twarababwiye bwa mbere ubu tubisubiyemo ibi ngibi nukongera gushimangira ibyo bakoze kandi mbona ko ibi ngibi noneho bibanziriza ko babashyiraho ibihano nukuvuga ngo ibintu ni seriye cyane birakomeye kandi birashimangira hari ukuntu uburyo Paul bwa mbere agifatwa hari ukuntu abanyarwanda bajyaga bitera majeke bakavuga bati na Amerika yamuduhaye ubwo rero ntabwo batora kabiri bavuga bati uyu muntu wacu yaribwe yarashimuswe bari gukina gusa ubigiye cyo gukina kivuyeho buriya njyewe ndabona yuko asiga akanya gatoya bahaye u Rwanda bahaye Kagame igihe gitoya cyo kuvuga kiti nta gihe cyinshi ufite fata icyemezo niba udafashe icyemezo ubwa gatatu noneho ntabwo ari andi matora ubwa gatatu tuzashyiraho ibihano ndetse nibirenze nibihano nabyo buriya navuga ngo rero ntabwo bari gukina kandi bahaza ukuri ntabwo abantu barenze 90% ni ku ijana bajya gutora niba batari siri no kuvuga ngo barabizi neza ibyabaye barabizi ko ari ugushimutwa kandi bose barahamya yuko yashimuswe azira ubusa ubwo rero guverinoma mu Rwanda nigire vuba imurekure cyangwa se yitegure guhura n'ingaruka zitazorohera igihugu n'abanyarwanda ariko madame Vira Pasteur iki ni ikintu gikomeye cyane kubona leta ya Biden guverinoma ya Biden yarashyize u Rwanda kuri liste y'ibihugu bifata otage ni ukuvuga ku bihugu bishimuta abantu bikabafataho ingwate iki ni ikibazo gikomeye nubwo ubona bari abantu ba Kigali basa naho bashaka kucyoroshya ariko mu buryo bwa diplomasi ni ikibazo gikomeye kubona leta yabashyize kuri liste y'ibihugu bifata ingwate cyangwa bishimuta
Yeah, ni ikibazo gikomeye cyane. Ngira ngo ni nayo mpamvu naruriya rubanza ndahamya yuko na leta buriya irushyigikiye na leta iruri inyuma kandi rubanza ntabwo ari rubanza rworoshye ariko ibaza urubanza ruzaba rufite ingufu zo kubazatwara imitwaro imitungo yawe yose bititaye ko iri muri Amerika ahubwo bakaba bafite n'ubushobozi bwo kuba batwara imitungo yawe iri no mu bindi bihugu ntabwo rero ikibazo cyoroshye ni ikibazo gikomeye kandi nk'uko wakomeje no kwivuga urabizi ko FBI yakoze investigation buriya bakoze investigation kuri Kagame bakoze investigation ku gatsiko abanyamerika amakuru yose akuriye barayafite ni ukuvuga ngo kira kibazo uburyo bwonyine bwo kukivamo vana bwangu nuko Kagame amurekura niba bagifite ubwenge rero buriya bazamurekura ariko niba batabufite buriya no kwitegura ingaruka njyewe ndahamya ko bishobora no kuvamo n'intambara ahubwo murakoze madame Revira Pasteur Christine Coleman hari ikintu nshobora kwibaza navuga nti kubera iki ubona Kagame izina process abagenda ryamuremere ntabwo process abagenda wenyine iga turimo turavuga n'abari abakarasira imabre turavuga Dr. Christophe Kayumba tukavuga bari abamushahidi tukavuga bari abacyuma bari abanyamakuru tukavuga bari abatewo tukavuga madame idame yange byamugwiza urabona ko leta ya Kigali iterwa n'iki urabona iterwa n'iki gumya kunangira kubyo amahanga n'imiryango mpuzamahanga igumya kubabwira ati fungura ubuga rwa politike fungura abo bose bazize ibitekerezo byabo ariko ukabona ko kari agatsiko ko gahitamo kuvunira ibiti mu matwi nkaho ntacyo bibabwiye ariko tuba tubibona ko ibyo byose hari ingaruka zizajyana n'ibi byose tubona abanyamerika barimo gukora wa mugani nk'uko wazubivuga igihe kizagira noneho bafatirwe n'ibihano kandi icyo gihe ntabwo ari ibintu bitangaje nta utayibona ubona babiterwa n'iki bari abantu mu gatsiko kutavirira bakahitamo kuvunira ibiti mu matwi nkaho bitabareba ariko nyamara tubona aho isi irimo kuberekeza ye bireba byerekana intege nke za Kagame intege nke ziriya guverinoma abadepite bariho n'ishusho nta mbaraga bafite ubundi niba ufitanye ikibazo n'umugabo ubundi uko abagabo babigenza ntibazuyaza barahamagarana bagakura bakabirangiriza aho ngaho amaso ku yandi ariko njyewe mbona ari intege nkeya aho kugira ngo Kagame yemere ahangane n'umuntu wafitanye ikibazo we inzira camo ni ugushimuta ni ukwica ubwo muri makeya aba yemeje yuko duhanganye wansinda njyewe nuko mbibona hanyuma buriya ni ishari ryo mu rwego rwo hejuru kubera yuko Paul Rusesabagina ni umuntu ukunzwe cyane akunzwe mu gihugu cy'Amerika arakunzwe i Burayi arakunzwe ku isi yose hanyuma rero turabizi yuko Kagame ni autocrat ashaka ko ari wenyine ugaragara n'ikimenyimenyi reba nk'ubungubu yaravuze ati umwaka wa 2024 nuza nziyamamaza oh wait a minute ni ukuvuga ko muri iyi myaka yose wabaye uri perezida uyobora koko ntiwabashije kugira ngo wigishe abantu ukore mentoring ku buryo hari abasore hari inkumi wazamura nabo wareze nabo bafite ubushobozi waba warabigisha warabazamuye warabareze urabona kumwe umunyeshuri rwose twajyaga mu ishuri mwarimu akigisha umwaka wa kangahe wajya kugera nawe ukarangiza ugahabwa diplome ahubwo nawe ukabubaye nka mwarimu mugeze nko ku rwego rumwe ni ukuvuga ko igihe cyose wigishirije ugategeka u Rwanda wabuze nibuze ko wazamura n'umuntu n'umwe waza ubwo ati mvuyeho ku muntu ansimbure ubwo rero njyewe mbona ari bya bindi byo kutaba confident bya bindi byo kuvuga ati amatora ndamutse nyashyizeho Rusesabagina akiyamamaza n'urugero yatsinda biro rero byerekana
intege nkeya cyane ubwo rero yabonye izo ntege nke icyo birukiraho intwaro yonyine bafite ni ukwica n'ugushimuta n'ugufunga n'ugushyira muri prison nyine ugashyiraho akarengane abantu ukabacecekesha gutyo murakoze madame Evra Pasteur Christine ndagira ngo rwose ingingo tube tuyihagarikiye hano kuko ni ntigishira tuzakomeza kuyivugaho igihe cyose ari amakuru mashyasha nagira ngo tuze ku kibazo cy'umuco muri kirya gihugu cyacu tumaze iminsi tubona cyano ya YouTube y'umuntu wiyemeje kujya guhungeta imiryango y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kigali tukamubona ari mu marimbi aho ababyeyi baruhukiye tukamubona ari mu ngo z'abantu bamwe bari muri societe civile cyangwa mu mashyaka batavuga rumwe na leta ariko ukabona ko umugambi ari ukujya gutesha agaciro cyangwa guhungeta ariko kiri hejuru y'icyo ngicyo tukaba twaramubonye noneho ubwo uriya wita Kasuku abi kandi tubona ko abifashijwemo na leta kubera ko ntacyo bamukoraho ubwo yahamagaraga umunyepolitike witwa Mwizerwa amutuka kuri nyina ibi ni ibintu bidasanzwe tutigeze tubona kuva na kera na kare ntago twakabibonye mu muco nyarwanda aho umuntu ahabwa platform akemererwa n'inzego z'umutekano agakuye ibintu nka biriya akandagaza umubyeyi mwumvishije ibitutsi yarimo amutuka n'ubu turi batuti bibi iyo ngiyo irakora iki ya ministeri y'umuco irakora iki ko twigeze kubona hari umwana w'umukobwa wigeze kuririmba ibyatsi akabizira bakanamwirukana mu ntore aka kanya two tubona umuntu noneho urimo gufashwa uhabwa amafaranga akoherezwa muri biba bikorwa bibi ariko iki babaje kandi giteye n'amakenga aho kwibaza aho iriya leta irimo kwerekeza kugeza ubwo noneho iby'urugamba rwa debate cyangwa rwa politique ubona ko rwabatsinze bakabagiye guhitamo bampangara ngo hangare aho bandarika cyangwa bandagaza ababyeyi kuri social media ukabona nta n'ikibazo bafite rwose kugeza nubwo twanamubonye ajya kuri Radio Rwanda RBA agahabwa platform akaba ari ikibazo gikomeye cyane abona nifuje kuza kukikubazo nkavuga ngo Madame Revera Pasteur ntamwe nzi ko mu bintu bijyanye n'umuco ari ibintu muba muharanira ibintu nka biriya wabibonye ute wayivuzeho iki ko igihugu cy'u Rwanda kirimo kwerekeza ahantu habi cyane kuko abajya bavuga ngo kwibasira inyoko muntu ni kuri yabitangira niba buri munsi bari mu ngo z'abantu bose batavuga rumwe n'ubutegetsi iriya ni ihungeta iriya ni iyicarubozo baba bakora ikindi ni uko bigaragara ko bari abantu bari ku mariste y'abantu bashobora kugirirwa nabi byo ni ibintu bigaragara buri ya buhangange buvana he abikoreshwa nande cyane cyane ko kuba nta muntu umuvugaho nta nzego izo zari buzigira icyo zimukoraho ariko ukabona ko twakibaza uti umuryango nyarwanda urimo urerekeza hehe ibi bintu mu birekeza hehe ntamwe mu bijyanye n'iyobokamana nzi ko muba mujyanye no muba mufite mu na gahunda zo kubaka societe mwabitubwiraho iki ko tubona ko iriya leta ya gatsiko igeza hamanuka aho igeza ho kwitabaza abantu nakwita ko sinzi ukuntu abita kubera ko birenze ubwenge bw'umuntu kubona umuntu ahabwa platform yo kwandagaza ababyeyi ku karubanda birababaje cyane kandi nibyo kwamaganwa uriya si umuntu wo kuzana ngo umushyire kuri Radio Rwanda irihwa n'amafaranga ava mu misoro yanyu uriya muntu rwose turamwamaganye ikintu uriya Kasuku ibyo akora ikiri ku mutima kigaragara ku munwa sinzi ukuntu twageraga ikintu nk'icyo cy'umugani ubwo rero mwamenye kubera ko uri ahagarariye FPR uri ahagarariye iriya guverinoma bitabaye ibyo ngibyo ntabwo bareka ngo ajye kuri Radio Rwanda ubwo rero uriya icyo mwabonye ni imbuto za FPR iyo umuntu avuze abagaragaje ibiri
ku mutima urabona ukuntu yari kuvugana n'uri ya munyamakuru okuri Ganza TV yamuvuga yavuganaga nawe nkaho atari kiremwa muntu kwishyira hejuru cyane ubwirasi ubwibone kumva ko ubwoko ubunubu cyangwa se abaturutse ahangaha bo bari hasi abaturutse hariya bari hejuru birerekana bwa butegetsi dufite kuko ntacyo rwose uriya yahishe ni imbuto za FPR nibyo bakoze mu Rwanda baje mu Rwanda biriya bavuga ngo ubwiyunge ubwiyunge biriya nibyo kuturyarya gusa inyuma yewe no kumugaro bari kubikora na ni ni shaka ni dini se cyangwa rya macakubiri ubwo rero ntavuga ngo ni ibintu byo kwamaganwa cyane tukaba dusaba ministeri y'umuco ko igomba kugira ikintu ikora sino umuco batubwira sino ubwo bumwe batubwira nta twabifata nkaho ari ibikino kera abantu bajyaga bavuga bati dore abantu bafite ibitutsi nk'iby'abashumba abashumba mwere kwabeshyira nzabashumba benshi nta mushumba nigeze numva avuga ibintu nka biriye biriya ni ugukoza isoni umuryango nyarwanda biriya ni ugukoza isoni igihugu ese ninde wabigizemo inyungu ubwo rero aho kugira ngo police yo mu Rwanda ijye yirwa iri gutanga amatike yirwe umuntu akora gakosa gatoya bamufate bamufunge ndumva bahera hari aho ngaho niho FPR yakoreka abanyarwanda koko iri serie ikereka abanyarwanda koko uziko mu Rwanda ngo kuvuga umuntu ngo ni umutwa kuvuga umuntu ngo ni impumyi ni kimuga gutyo ukamuhamagara muri ya mazina ibyo barabiciye ibyo bihanirwa n'amategeko none se ayo mategeko niba ari mazima uri akasukuwe amategeko amuhana ari hehe reka twizere yuko ariko mu bantu bagumije gukurikirana nzi kuba muri Amerika ni muntu ki muri Amerika ko numvishije ko ibyo byose ashobora kuba nashakishwa n'inzego z'ubutabera muri Amerika ahubwo se ntabwo abonye ko byari biri gucicikana kuri social media donc kujya kuri televiziyo nyine byatumye abantu bajya kumushakisha abantu bamushakishije babona ari ku bantu bari gushakishwa na guverinoma ya Amerika babona ko hari ibyaha yakoze niba uri kuri iyo website y'abantu bari gushakishwa bakoze ibyaha bibi no kuvuga ko ntabwo ari icyaha cyoroshye ntabwo ari icyaha ntabwo ari agatike k'imodoka baguhaye ntabwo ari ukwenda avugisha umuntu na buriya ni ukuvuga kuriya ni criminal buriya hari ibyaha bikomeye yakoze ubwo rero abantu bamuzi rwose bavuga ko aturuka muri Arizona gutukana byo ngo birasanzwe ariko sinabiriya gusa kubashakishwa na polisi ya Amerika n'ubutegetsi bwa Amerika ni ukuvuga ko hari ibyaha bikomeye buriya yaba arakoze mumbabare ntabwo umunsi cyane ariko nzi yuko ari gushakishwa kandi nzi yuko yabaga muri leta ya Arizona yabaga muri leta ya Arizona ku mazina ya Kambare Bironja byumvikana ko nimba ari umuntu ushakishwa niho impamvu tujya twibaza ngo kuki FPR ikunda gukorana n'abanyabyaha ibintu uzabigenzura birebe cyane kuko no muko gutuka uriya munyapolitike mwizere ufite channel ya Ganza ukuri Ganza wumvaga ko inyuma muri background harimo abantu bamubwira ngo mubwire gutya vuga gutya ahubwo uriya wa mugani ni kasuku nkuko kasuku sfirime byo bayibwiye n'impamvu navuze ngo uriya afite abandi bantu barimo kumuvugiramo kuko muri iki cyakiga ubwo yarimo atuka kuri nyina atuka ku babyeyi mwizerwa inyuma wumvagamo abandi bantu mu kumubwira ngo mubwire gutya vuga gutya bikwereka ko hari abandi bantu bamukoreramo byanze kunza ari ziriya nzego za Kigali mu by'ukuri batsinzwe n'urugamba rwa politiki cyangwa bagatsindwa n'urugamba rundi rwa debate bo kaba barahisemo inzira noneho yo kuhungita no kwandagaza abantu ariko atari umuco dusanzwe dufite mu Rwanda iki kintu ariko ni ikintu giteye ubwoba Madame Rivera Pasteur ni ikintu giteye ubwoba ariko byose Imana iri kubikoresha nyine reba nka buriya agiye kuri radio wazi ko agiye gukora igikorwa gikomeye ariko byatumye abantu hano muri Amerika bose tumenya uwo ari we
aramutse anagarutse niyo yaba ari ku yandi mazina abantu bakaba bamubonye buriya bazahita babwira polisi urabizi ko bari abantu nyine bazi ukuntu babahaza pasiporo zitandukanye ariko ntabwo bahindura isura buriya rero buriya byamenyekanye uriya ntawataniye n'izindi botse zikorera Kagame ujye ubona ko hari igihe bagira gutya bakaza bakaza kuri social media ikintu kimwe mu biranga ntego bya FPR njye icyo mvuga bwa mbere ni ukwica iyo ni signature yabo indi signature yabo ahantu uzabona abantu kuri social media baza batongana bafite ariko bitutse bya bindi bimwe birimo kwandagaza abantu bimwe hano muri America ucyo no kujya kubarega rwose ahubwo bikabakomerana bikamera nabi ibyo ni ibintu bibaranga ni ikibazo gikomeye cyane ntamba cye mu ijambo ariko kubona ageraho amanuka akajya kureba ababyeyi ba padiri aho bahambye aho barimo kuruhukira akajya kubavugira amagambo nkariya ministeri y'umuryango n'umuco iri hariya bira mu muco nyarwanda kujya kuvugira kubakura mbere kujya kuvugira kubabyeyi aho baruhukiye biriya nuko sinabyita no mukunguzi nimo ndibaza ngo leta ya Kigali itekereza iki ku kintu nka kiriya kujya kumva z'ababyeyi akajya gukorera ikiganiro nka kiriya ariko se umuco uri kuvuga uri hehe umuco bavuga uri mu magambo wari wabona umuco aho umuntu apfa amagufa ye bakayajyana mu nzu barangiza kwejyana mu nzu bakayagurisha barangiza bakajya baza bakayoza bagatandukanya bati dore aya magufa y'abatutsi ibyo we ntwari wabibona wari wabona abantu bajya gutaburura imva bakirwa bataburura imyaka ikaba irenze 20 umuco mu Rwanda uwo muco warazimiye warabuze navuga ngo cyakoze birarenze biri mu marembera ngewe ndahamya ntashitiko Imana izatabara u Rwanda n'umuco nyarwanda nyawo ukagaruka ariko birarenze kuko ibo ni sansa ariko guciye mu ijambo ni ukuvuga ko leta y'agatsiko bakabarebe bakandagiye bakanze kuri opposition birabananira biruta nta kintu afite cyo kuvugana na opposition bazanye bato mu ndahiro ariko aka kanya ukeka ko uri akasuku hari ikintu yamarira leta ya Kigali koko cyane cyane ko turimo kubona ko umuryango nyarwanda mwabonye kenesa avuga ati mu myaka 5-10 iri imbere tuzaba dufite ibihomora dufite ibisambo dufite biki byose urabona ko mu by'ukuri nahoze nkurikira TV iriya televiziyo ya Kenesi avuga ati ibi urubyiruko abantu dufite uno munsi mu myaka 5-10 azaba ari ibihomora azaba ari ibibanda azaba ari ibiki bikwereka ko mu Rwanda mu by'ukuri nta cyerekezo kandi ko tukaba dutangiye kubibona aho bafata umuntu nk'uyu nguyu bakamureka rwose agatuka cyangwa akandagaza umubyeyi w'umugore ku karubanda ibi ntabwo dusanzwe tubizi ko umuntu ahabwa platform mu gihugu kizima bakandagaza igitsina gore ku karubanda muri cyagihugu bavuga ko cyateje imbere umutegarugore ye ibi ngibi nyine biri kwerekana ko igihugu nta merekero gifite none se igisambo kizakugeza kuki amabandi azakugeza kuki gukoresha abakriminal ntaho bizageza igihugu niyo ufite company yawe ugiye guhayiringa abantu ugiye gushaka abantu bakoze bazagukorera ubanza ugakora interview ugafatamo abantu bari brilliant ugafata abantu b'abanyamahanga abantu bameze neza iyo rero wageze aho ujya gufata amabandi ugafata ibisambo akaba ari byo bikubera umuvugizi birerekana aho igihugu kigeze aharindimuka abazi gusenga ubwo rero twavuga ngo abasenga ni musenge kuko murabona yuko ibiri kuba biri kwerekana ko FPR rwose igeze mu mpera zayo biriya uriya mugabo avuga byerekana aho igeze mu bitekerezo mu bikorwa mu muco na harindimuka
Murakoze Madame Revera Pastel Christine Coleman ngira ngo ingingo nayo rwose tube tuyihagarikiye hano ariko twongera dusaba twizera ko ibi bintu bigomba guhagarara kuko nimba mu by'ukuri igihugu cy'u Rwanda kigeze aho gishyigikira aho abantu bandagaza ababyeyi ku Rwanda mu gihe tuzi ko kirya gihugu kijya kibwira abantu ko cyatejeje imbere umwana umutegarugori aho ukabona ibintu babikorerwa hariya kugeza nubwo uwo muntu nyiri kubikora abona platform kuri televiziyo y'igihugu aha byerekana ko FPR igeze aharindimuka nagira ngo tujye ku ngingo ya gatatu ingingo ya gatatu ni ikibazo gikomeye cyane twakomeje kubabwira ko kari agatsiko kakomeje kugenda gafata amadeni menshi cyane ari yo mpamvu ubu n'ubukene bw'akarande buri muri kiriya gihugu kubera ko bahora bavoma rubanda babaca imisoro ya hato na hato bangayo ayibishingwe ngayo umutekano ngayo ya gitifu ngayo agahembazo by'amusika mwarimu ngayo AFPR ngayo karenzi wanyu ngayo agaciro uburyo ubona ko bahora bahimba utuntu n'utundi ngaba abatwaye ibinyabiziga baba bahaye amatike atabaho abanyemoto ngaba bari ibibazo abanyonzi abari ibibazo ku buryo ubona ko mu mpande zose z'igihugu kari agatsiko kanyunyuza rubanda kubera ibibazo kabashyizemo naho ndimo ndeba ku cyegeranyo cy'uyu mwaka aho bigaragara ko budget y'u Rwanda bije y'igihugu aho u Rwanda rukoresha hafi biliyoni 2,405 no kuvuga biliyoni 2,441 mu gihe umwenda w'u Rwanda ari biliyoni 5,505 no kuvuga ngo umwenda igihugu cy'u Rwanda kirimo uyu munsi uruta ingengo y'imari y'igihugu ho biliyoni 1,000 akaba ari ikibazo ubona ko ariyo mpamvu n'abanyarwanda bakandamije babagiritseho ibiro biremereye kuko kwishyura umwenda nibo bawishyura yaho hava ya misoro hato na hato ya mande hato na hato kugira ngo reko bishyure iyo misoro kugeza ubwo ubona gatsiko kafashe imyenda ariko tutazi naho aya mafaranga ajya twaza dutanga nk'urugero ko mu gihe cya covid agatsiko katse hafi biliyoni 1,000 tutazi naho yagiye mu by'ukuri baragabagabanye mu gatsiko kabo mu hagati cyane cyane ko amafaranga ari batse bavuga ngo azabafasha guhangana n'ingaruka za covid ariko tukaba twayibonye ko yahawe n'ubundi abo mu gatsiko yahawe babashumba n'ubundi baragira ibya FPR bigaragara ko mu by'ukuri iyi myenda ya rubanda iyi myenda ifatwa ku mazina ya rubanda ko turabizi yuko iyo igihugu kijya kwaka imyenda kigenda kivuga kiti mfite miliyoni 16 z'abaturage bazishyura ariko bo bamara gufata ayo mafaranga nta wumenya irengero nta wakubwira aho yagiye bikaba ari ikintu tubona ko gikomeye cyane nimba bije y'igihugu cy'u Rwanda ari ibiliyoni 4,400 ariko rukaba rurimo umwenda ibihugu by'amahanga biliyoni 5,500 bigaragara ko ideni riruta bije y'igihugu ho biliyoni 1,000 iki ni ikibazo gikomeye cyane abanyarwanda bagomba kubwirwa bakanamenya ko bakanamenya naho iyi misoro ihanitse hato na hato bakwa igenda mu ibintu byose kandi mu gihe amafaranga agatsiko kaba karafashe tutazi naho kayajyana kubera ko tubizi ko amenshi bayafata bakayigabanira bakayashyira mu mifuka yabo ubundi bakajya kuyajyana muri za Panama Papers za Panama cyangwa bahereza bo mu gatsiko bajya kuinvestisa cyangwa kuyahisha ahandi hantu iki ni ikibazo gikomeye Revera Pastel kandi kiremereye rubanda abajya bibaza ngo ubukene burimo kwigaragaza bw'akarande mu gihugu cy'u Rwanda inzara idashira iva hehe naha hose aho igihugu kigenda kigafata imyenda ikaruta kure bije y'igihugu bwacyo aribyo bikwereka ko igihugu cy'u Rwanda kirimo umutuku ukomeye cyane aho cyabaye bankruptcy nuko abantu batabivuga aho ukabona ko bahisha abaturage amakuru nk'ibi ngibi ni ibintu abaturage bagomba kumenya ko agatsiko kabayoboye kabajyanye mu mwenda batazigira bashobora kwishyura ariho hazava bwa bukene bw'akarande Madame Revera Pastel Christine yego yego birababaje cyane abanyarwanda bari mu bukene bwinshi hanyuma ikintu kibabaje kurushaho
nuko iyo myenda iriho nabande ko ari amaboko y'abanyarwanda ko ari biva mu miti yabo hanyuma iyo myenda ukayizana nkuko ari ubivuze ariko utarashyize ibintu ku mugaragaro ngo abanyarwanda bamenye ibiri kuba kuko nibo bariha ubundi abategetsi na abantu bashyirwaho n'abaturage abategetsi bakorera abaturage nibo bagombye kuba ba bosi babategetsi ubwo rero ni bya bindi nyine bakomeje gukorera mu mwijima ayo mafaranga ukibaza uti aya mafaranga arajya ki kuko ivuganye n'abanyarwanda hariho abantu benshi ngo bari kutureba ariko ukajya kubona gushyira muri comment bati nyabureka njyewe maze iminsi itatu nta kintu nari nashyira mu nda ayo mafaranga ajya hehe ayo mafaranga babahaye ya covid nibuze se mwahaguze ibiryo mwahaye abantu nkahangaha twe muri Amerika mu gihe cya covid twe ntitwakoraga ariko twarahembwaga none se mwahembye abantu bangahe mwahembye abaturage byagenze gute ubwo rero ngiye nakubwira ntabwo turi ibicucu natwe turareba iyo birwa bari kohereza abantu mu butasi bakohereza abantu muri Mozambique aho ngaho kujya kwikira y'abandi bakohereza abantu aho ngaho mu bihugu hariya ni mugende mujye gukora spying kuri telefone za kanaka ngewe numva ko aho ngaho ari amafaranga ari kujya wabaze baturage tuse mwakuye n'iki ntacyo none siyo baje bagakorera ubutasi kuri wowe faranswa umunyarwanda akwemeye iki umunyarwanda yungutse n'iki nta na kimwe ubwo no gufata amafaranga y'abanyarwanda yagombye kugira abanyarwanda abantu bihagazeho igihugu gikomeye ugasanga amafaranga ajye mu bintu nk'ibyo wibuke yuko sinzi niba barabonye raporo baherutse gusohora ko u Rwanda ruri mu bihugu rwose bya mbere bikennye ku isi ruri hamwe mu bihugu 17 urumva ibyo bintu bidateye ubwo twarangiza ngo visit Rwanda twarangiza ngo yemwe bihugu bya Afrika yemwe bihugu by'isi u Rwanda ni rwo role model nicyo gihugu cy'ikitegereza ubwo rero amafaranga ukabona ko bije nini cyane ijya muri zira ntambara buriya ntabwo wajya kugira zira M23 cyangwa se izo za red itabara biriya ni ibintu bitwara amafaranga menshi ukumva ko amafaranga wenda ariho ari kujya simpabya gusa ko ajya mu mifuka yabo ahubwo bashyira mu mifuka asagutse bagashyira nyine mu butatsi no muri bwa bwicanyi bwabo bwa kabombo bafite ariko madamu Christina iki ni ikintu gikomeye cyane tugomba gutsindagira bije y'u Rwanda y'umwaka ni biliyoni 4,441 by'amanyarwanda umwenda kuri uno munsi ni biliyoni 5,500 ni ukuvuga ngo ideni ry'u Rwanda riruta bije y'u Rwanda ho 120%. Ni ikibazo gikomeye cyane madamu Christine kandi ubona ko abanyarwanda bazayishyura gute azava hehe cyane cyane ko tuba tubona ko aho mu gatsiko aho bayashyize tuhazi kubera ko ahishemo ibi bihugu byose by'Iburayi bya Amerika aho baza kuyahisha ariko barangiza bakaza gukoresha uburetwa sinzi niba mutabona ko ari ubundi buryo bwa apartheid aho abo mu gatsiko bagenda bakafata iyo myenda barangiza bakikubitira mu mifuka yabo mu mishinga yabo barangiza bagakoresha rubanda ngo rwishyure iyo myenda batazi n'irengero ibyo ntaho bitaniye n'ubuhake cyangwa kugira abantu abacakara aho tujya tuvuga ngo abanyarwanda bagomba guhaguruka bakabaza ibibakorerwa bakabaza imishinga ibakorerwa bakabaza n'iyo myenda yose babafata kubera ko nibo bayishyura sino abazabaho ari nk'abacakara baba bacakara mu gihugu cyabo kuko nimba babashyizeho iri deni bagomba kwishyura kandi nta mishinga igaragara ibafitiye inyungu kiba ari imishinga ukavuga uti aya mafaranga barayafashe bayubakamo ibitaro bya Faisal barabivuguruye rwose nta kibazo gihari cyangwa bakavuga bati wende ibitaro bya CHK barabyubatse noneho rwose abaturage bagenda bakifuzaho nta kibazo imiti irahari abadogiteri barahari ukabona ko ari amafaranga za billions
uziterekana aho zagiye ariko umwenda abanyarwanda akaboye kure ku mutwe iki ni ikintu gikomeye cyane abanyarwanda bagombye gutangira gutekereza ho uburyo bakagombye gutangira kujya babaza ibibakorerwa kandi kuko ubona ko mu byukuri agatsiko kabyica kabibona amafaranga aho ari barahazi madam Christine yee niyo mpamvu rero ibiganiro nk'ibi ni ibiganiro byiza birahugura abantu nkubwo hari abantu benshi bari bari kutwumva ariko batabizi ubu barabyumvise ubu rero nabo igikurikiyeho bazagira umujinya mwiza umujinya wo kugira ngo bahabwe ibisobanuro ndumva ko ibingi bari ibintu byiza cyane ntabwo ushobora kubyumva ngo ukomeze ngo wicare ahubwo ugomba kubyumva ugahaguruka binyibukije iyo umuntu afite credit card urabona kumwe ubu ufite credit waragurijwe niyo nayo uyikoresha uyikoresha mu bwenge ntabwo umaxinga kungo iyo credit yose ugende wuzuzeho amafaranga ntabwo bigenza gutyo uzi iyo bigenje gutyo n'ukuvuga ngo ntahandi bashobora no kongera kukuguriza iyo bigenje gutyo n'ukuvuga ngo igihugu bashobora kuza bakagifataho ingwate naho ngaho abanyarwanda bageze naho ngaho igihugu kigeze abanyarwanda babyumve bahaguruke kuko bitabaye ibyo ngibyo baraba bacakara Murakoze Madam Christine Coleman nagira ngo noneho tujye ku musozo tujya ku ngingo y'umutekano mu karere aho kwakomeje kwibona ko igihugu cy'u Rwanda cyakomeje gutunga agatoki ko aricyo cyaremye uriya mutwe wa M23 aho twabibonye ko Security Council yavuze ko uriya mutwe bagomba kurwanya cyane cyane ko twabonaga na ziriya nteko zawo ni za MONUSCO zijya kusaba ubufasha bavuga ko bahanganye n'igihugu atari abarebere ariko tukatuvuga tuti nkaya kama tuvuga ubukene mu baturage amafaranga ajya mu bintu nka biriya bitagira inyungu abaturage aho navuga ngo madamu Revira Pasteur Christine Coleman izi ntambara zatu na hato zisubiza inyuma abaturage reba ubucuruzi abanyarwanda bakonaga n'abakongomani reba ubucuruzi abanyarwanda bakonaga n'abarundi reba ubucuruzi abanyarwanda bakonaga n'abagande ariko kubera kwa kubana nabi kwa kubera uburyo agatsiko kabanye gafite ya diplomasi y'ubushwanyi n'amahanga gusa ukabona ko umunyarwanda yabihombeyemo kubera yuko ubwo bucuruzi butagikorwa imipaka ifunze nubwo na Uganda bavuze ngo irafungwa ariko nta urujya n'uruza kuko inzara iracyari yose biribwa nta byinjira haracyayemo ikibazo kitari cyasobanuka ibibazo bibona gute leta yahisemo kuzagira igihugu cy'u Rwanda nk'akarwa kari mu nyanja kandi bidashoboka ko ushobora kwigira cyane cyane ko tubizi yuko mu Rwanda ntacyo dufite ako kuba babuza rubanda kujya kwikorera guhahirana n'ibihugu duturanye n'uburyo n'ubundi nanone bwo guheza abanyarwanda muri gereza ifunguye mu byukuri ko twabyita niba umunyarwanda ashobora gutarataza ngo ajye za Congo yisanzuye ajye i Burundi yisanzuye agira icyo yakorera ataha amahoro ubona atari ikibazo agatsiko ka FPR katugejejemo kuzivanamo bizatugora abanyarwanda nyine baracyakoronijwe abanyarwanda barakoronijwe kuko abanyarwanda bari bibereho neza n'abakongomani bahahirana kandi nabwo n'ubuzima yego ntibwari bworoshye ariko nibuze ibyarutaga aho baruhungura ubwo rero kubera inyungu z'umuntu umwe n'agatsiko ke kandi so kuvuga ko badafite ahubwo ibya bindi cyari impara zajyaga ziririmba impara zikaririmba zikavuga ngo baba baguhaye ngo jari ngo ukongeraho ngo butamwa ngo nangenda ukongeraho butamwa na ngenda bari kongeraho ibyo bari bafite ni ukuvuga ngo intambara ziri kuba ariko inyungu se ninde n'icyo abanyarwanda bakungukira muri iriya ntambara abantu bonyine bafitemo inyungu ni kare agatsiko abantu bafitemo inyungu ni Kagame kuko mu gihe ziriya ntambara ziriho wenda bakaba bakibona uburyo bagisahura zahabu bakabona uburyo bakibaza korotani none se umunyarwanda iyo zahabu imumariye iki ari gukoramo iki birababaje cyane birababaje ikindi navuga
ubonye ko abanyamurenge babyitaje baravuga bati no ntabwo tubanye nabi n'abazayiruka ntabwo badufashe nabi ntabwo batumere nabi biriya byose ni urwitwazo ariko biriya nta hari igisese kirimo ntabwo ari kuri yose baje baturutse Uganda bavuga bati abatutsi mu Rwanda bamerewe nabi tuje kubatabara none aho bigeze uyu munsi koko mwana batabaye mwaraje murabikirisha mukora make yo kwica byari imana nabandi bantu bari bari kumwe bibaye gutyo abatekinisi banyu bari mu ntera hamwe batangira ubwicanyi nabo barayobora gikisha abatutsi none so wabigizemo inyungu nindi uwabigizemo inyungu nuri gucuruza genocide uwabigizemo inyungu nuri kugenda abwira amahanga yose ati muze murebe ibyo nakoze murebe ukuntu nahagaritse genocide mu byukuri navuga ngo abanyarwanda baragowe nabo gusengerwa ziriya ntambara zabaye za red tabara zabaye za M23 nari ama groupe yose afite intwaro umuntu ufite inyungu wenyine ni Kagame na gatsiko ke n'ugukoroniza abanyarwanda murakoze madame Revera Pasteli Christine Coleman ndabona iminota twaye twihaye isa nigira ku musozo kaba nifuza kugira ngo rwose ufate ijambo ryo gusoza iki kiganiro ugira ubutumwa ugenera abanyarwanda bose muri rusange murakoze cyane yewe ibintu byo mu Rwanda imana iri kugenda ibitamaza ishimwe dore murabona ko no muri Central Africa nabo bakamejeje bagiye kwigaragambya imbere y'ambasade y'u Rwanda mu Bufaransa buhoro buhoro agatsiko kari kumenyekana navuga ngo nimuhagarare mwemye mwere kugira ubwoba nimuhagarare kukuri muhagarare mwese hamwe revolution igira ibitambo ariko nimukoresha ubwenge mugahagarara hamwe nimuta ikintu kindi kibabangamiye nuko nk'iyo baje gufata abanyarwanda ubariho abantu rwose basigaye batabaha amakuru baba bazi byakana kabagaceceka ibyo rero mubikomeze mutabarane amakuru nimo yatange ahubwo amakuru muyatange hanze kugira ngo tubone uko tubavugira sinabareka ntababwiye ngo mukomeze gusenga mukomeze kwirinda ntihagire umuntu n'umwe mwemera ko abica muhagaze aho ngaho abakandamiza muri kurebera aho ngaho buri muntu wese Imana izamwereka icyo akora naho abantu bo kugatsiko nababwira ngo igihe cyanyu rwose mwarategetse imyaka hafi 30 subusa nkuko mwabyivugiye urenze imyaka 30 umunyarwanda arebye inyuma uretse za etaje zihagaze n'abari kuzibamo inzara bamereye nabi nta kindi mwabagejejeho ubwo rero navuga ngo nimwisuzume murekure nkuko ejo nabivuze kuri Facebook yanjye navuze nti iyo umuntu yanze kurekura ubutegetsi nta kindi kiba gisigaye uretse kubukurwaho ivaneho cyangwa se uravanwaho urakoze murakoze madame Revera Pasteli Christine Coleman mu izina rya Ubumwe reka tubashimire rwose n'iby'agaciro kuba twabagize nkuko bisanzwe iki kiganiro mu kuba mwema yiteguye kandi mukigejejweho nanjye François mutuye mu mfatanyije na equipe technique twa dufatanyije ku buhanga bw'ibyuma murakoze naho butaha